Perezida Paul Kagame yihanangirije abifuza kugaba ibitero ku Rwanda ko bazahura n'ibibazo kandi ko bagomba kumenya ibibategereje. Ibyo bivugiye mu kiganiro n'abanyamakuru cyabereye mu murwa mukuru i Kigali, aho mugenzi wacu Edi Rwema yabikurikiraniye akatugezaho inkuru. Ibyo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yabivuze mu kiganiro yahaye abanyamakuru bagizwe ahanini n'abanyamahanga bakurikiranaga imihango yo kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi. Yasubizaga ikibazo cy'umunyamakuru wamubajije icyo yashatse kuvuga mu ijambo rye ryo gutangiza ibikorwa byo kwibuka, ubwo yihanangirije abashaka kuvangira u Rwanda. Muri icyo kiganiro Perezida Kagame yabajijwe niba u Rwanda rurimo kwitegura intambara, maze avuga ko intambara atari yo gisubizo cy'ibibazo, ko n'abakunda gukoresha iryo jambo barikoresha nabi. Gusa yakomoje no ku bitero byavuzwe byagabwe mu duce dutandukanye n'abantu baturutse mu ishyamba rya Nyungwe, maze Perezida Kagame avuga ko ababitegura baba bagamije gushotora no gukurura u Rwanda mu bibazo byabo kugira ngo babone uko babyungukiramo. Whatever statement I have made, it is in that context. But this is why I'm saying, if somebody has ideas that they want to bring war to Rwanda, I was telling them, they should also be aware that of the danger they face if they do that. Nibaza ko abo babiri inyuma ni nkaho icyo bagamije ari ubushotoranyi. Tubifata nk'ubushotoranyi. Umuntu ashobora kugushotora ngo arebe ko mwamera kimwe. Yewe n'igihugu gishobora kugusembura kugira ngo gihishe ibibazo gifite ngo mumere kimwe. Nta gahunda dufite yo kugaba intambara hanze. Icyo navugaga ko ari ukuburira abantu batekereza intambara. Ibyo navuze byose biri muri icyo gitekerezo ko abantu batekereza kuzana intambara ku Rwanda. Nababwiye ko bagomba no kumenya ko ibibazo bibategereje nibabikora. Muzabumva bavuga intambara, ndetse no muri icyo kibazo cya Nyungwe hari n'abigambye ku mbuga nkoranyambaga bishima uburyo ngo bafashe ibice bimwe by'igihugu. Abo bantu ntabwo bazi ibyo bavuga. Ku bindi bibazo bimaze iminsi bivugwa hagati y'u Rwanda na Uganda, Perezida Kagame yavuze ko afite icyizere ko icyo kibazo kizabonerwa umuti bidatinze, ariko yongeraho ko buri gihe ibibazo bihoraho. Yagize ati, ndifuza ko ibibazo byakemurwa mu nzira zisanzwe hagati y'ibihugu aho kunyuzwa mu itangazamakuru. Kubw'iyo mpamvu abwira itangazamakuru ko nta kindi yakongeraho cyangwa se yababwira. Perezida Kagame yabajijwe no ku mubano w'u Rwanda n'ibindi bihugu birimo Burundi, Afurika y'Epfo ndetse n'Ubufaransa. Ku Burundi nta byinshi yavuze, usibye ko yagaragaje ko ibyo bibazo byaganirwa ku rwego rw'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba. Naho ku Bufaransa yavuze ko kuva Perezida Emmanuel Macron yatorwa hari intera nziza imaze guterwa mu kongera kunoza umubano hagati y'ibyo bihugu byombi. Mu byo ashima harimo icyemezo cya Perezida Macron gishyiraho itsinda ry'abahanga bashinzwe gucukumbura uruhare rw'Ubufaransa muri Jenoside yakozwe mu Rwanda. Bireba u Rwanda, icyo ngicyo navuga ko ari intambwe. Niba barateye iyo ntambwe, ubona uko bayitera kugira ngo n'ibindi bizagende neza. Ubwo umuntu yategereza tukareba uko bizagenda. Ngira ngo ariko byavutse biturutse mu muyobozi mushya, mu gihe gishya, mu gihe gikwiriye kuranga imikorere itandukanye n'iyahozeho kera. Aho tugeze ibintu bishobora kuba neza kurusha. Ku ruhande rw'umubano hagati y'u Rwanda na Afurika y'Epfo, Perezida Kagame yagaragaje ko icyo kibazo kirimo politike nyinshi ituma ntacyo bageraho. Yavuze ko ikibazo cy'abantu ku giti cyabo kidakwiye kuba impamvu yo kuzambya umubano w'ibihugu. Yagize ati, abantu ku giti cyabo ntibakwiye kuba imbogamizi y'imibanire y'ibihugu. Abo Perezida Kagame akomozaho barimo Generali Kayumba Nyamwasa wahunze igihugu, ubu akaba ayobora ishyaka rya RNC ritavuga rumwe na leta. Edi Rwema, Radio Ijwi ry'Amerika.